Tugiye kuganira ku buryo bugera ku icyenda wakwitwaramo imbere y'umugabo wawe kugira ngo ube uri umugore ukunzwe cyane kandi uri umugore w'indashyikirwa ndetse uba uri umugore adashobora na rimwe no kugereranya n'uwundi uwo ari we wese. Nimba mvuze ngo iyi mesaje igenewe abagore ariko navuze ngo ni abagore bahe? Ni ba bagore batagiriwe amahirwe yo tugira ngo dusabe aba banyacyubahiro bacu aba batware bacu ko ibyo bintu niba ariko bameze koko banakagombye kubishyiramo nk'igihe muri kuganira bisanzwe muri kuburaga muri gutera story muri nyine muri brag ariko igihe ari kuvuga nk'umugabo gabanya ijwi ryawe ubanza utega amatwi ukurikira akantu ko kandi arangije umugeni rero aramubwira ati sishiri wambwira impamvu uyu munsi wiyirije ibiryo ukanga kurya ukiyiriza ubusa? Umugabo aramubwira ati njyewe ndi umugabo ntabwo njya njya imisigazwa sibyo niba wagiye ukabanza ukarya bisobanuye yuko ibisigaye nibyo ngomba kurya kandi njyewe ntabwo njya ibisigazwa ushobora kuba iwanyu cyangwa se aho wabaga wari uzi yuko niba ufite amafaranga 200,000 ugomba gufata 100,000 ukagenda ukajya muri shop ugashopinga imyenda mu gihe uyishaka ugashopinga imyenda ugashopinga inkweto and then ugafata bya 100,000 bindi ukahaha ugagura umuceri ukagura isukari ugashyira hariya n'utundi tuntu twose imitako n'ibiki byose ukumva nyine uri kubaho mu mafaranga yawe nk'ukuntu wayakoreye. My dear, hari igihe ushaka umugabo ugasanga ni wa muntu ushaka gufata amafaranga akayabika nta n'ikintu ari kuyamaza atagura n'itafari akayabika kugeza igihe atoreye uruhumbu. Hari ababyeyi nabo badashobotse babi usanga ari abasazi ni hasi hejuru umwe aracanga akajya mu kabari undi agacanga akajya mu bagore undi agacanga akajya ni byinshi umwe akajya mu bapfumu undi akajya muri ibi bahurira mu rugo rero umuriro ukaka hagashya. Tubahaye ikaze bakunzi ba Umurimbo TV turabasuje cyane aho muri mu bice bigiye bitandukanye by'isi mu Rwanda mu mahanga ahantu hose muherereye mukaba mudukurikira umunsi ku wundi turabakunda cyane tubahe karibu tubifuje kugubwa neza batamerewe neza mukurikize ya gahunda yo gusenga no kwiringira Imana no kwizera cyane yuko ejo ibintu bizaba byahindutse byiza kurushaho hanyuma rero bakunzi mwese tubahaye karibu nk'uko tuhora tubivuga umunsi ku wundi turashimira cyane mwese mwakoze subscribe kandi tugashimira cyane mwese mukurikira video mukayitangira mukayira rangiza n'ukuri ntimurambirwe kubera yuko haba hari inama zabagirira akamaro kandi tuba twaziteguye ndetse ntimukumve ko tunarondogora ko yako ibintu byose tuba tubivuga biba bifite akamaro byanga byakunda ahubwo wowe nimba utabigirirwamo akamaro cyangwa ntacyo byagufasha haba hari abandi biri bufashe inshuti yanjye niyo mpamvu rero turabizi yuko nta wanezeza abantu bose ntago bibaho ariko tugomba gukora ibyo tugomba gukora mu by'ukuri rero niba uri mushyashya bwa mbere njyewe nitwa Sauda turagusaba gukora subscribe kugira ngo nawe ube mu banyamuryango b'Umurimbo TV kubera yuko turi umuryango kandi ibyo dukora byose tuba duharanira kuba ku muryango mwiza. Hanyuma rero tujye kuganira uyu munsi ku nsanganyamatsiko n'ubundi yo kubaka umuryango ariko cyane cyane ireba abadamu iri ku gice cyane cyane cy'abagore ndetse wenda n'abagabo babikurikirana yego nta wabatera ibuye ariko cyane cyane izi nama cyangwa se iyi message yateguriwe abagore ariko bameze gute cyangwa se abakobwa bitegura kurushinga vuba ahangaha ndetse no mu gihe cya vuba ukuntu bazaba bitwara cyangwa se wowe mudamu nimba ibi bintu utari ubizi tangira uyu munsi ujye ubigerageza ubishyire ku murongo kandi ubishyireho umutima cyane turakwinginze ibyo byose ni ukugira ngo wubake urugo rwiza urugo ruri ku murongo kugira ngo ejo n'ejo bundi n'abawe bazasanga mwarubatse bazasange mwarubatse umuryango mwiza cyangwa se umurongo mwiza ngo kugenderaho nk'umuryango mwiza burya uyubaye icyitegererezo biba ari akarusho. Nuko rero tugiye kuganira ku buryo bugera ku icyenda wakwitwaramo imbere y'umugabo wawe kugira ngo ube uri umugore ukunzwe cyane kandi uba uri umugore w'indashyikirwa ndetse uba uri umugore adashobora na rimwe no kugereranya n'uwundi uwo ari we wese. Mbese iyi myitwarire iyo uyifite uba uri umugore ntagereranywa uzaba uri wa mugore muri ba bagore bajyaga bavuga ngo abagore bajya bavuga muri iyi minsi ngo abagore bari abakera. Ese kubera iki bari abakera? Abagore bagomba kuba abagore bakaba
iyi mico rero tugiye kuvuga hano ntago ikomeye, ahubwo ikibazo kibaho nuko abantu baba batari kuyumva, cyangwa se hari ababa batayizi, hari ababa batayishyiraho umutima, hari ababa bumva yuko kutayikora ntacyo bivuze, cyangwa se kutitwara gutyo ntacyo bivuze. Ariko ndagira ngo mbabwire ngo niko hubwo umugore nyamugore yakagombye kuba yitwara, ndetse buriya muzambwira no muri comment niba koko ibi bintu ari byo. Bakunzi bacu rero, nimba mvuze ngo iyi message igenewe abagore, ariko navuze ngo ni abagore bahe? Niba abagore batagiriwe amahirwe yo gukurira hehe mu miryango irimo abapapa n'abamama, cyangwa se niba utaragize amahirwe yo kurerwa na papa na mama, cyangwa na mama na papa? Ushobora kuba uri umukobwa uteganya gushaka vuba ahangaha, ushobora kuba uri umugore wubatse n'ubu ngubu ariko utaragize amahirwe yo gukurira muri urwo rugo rumeze gutyo, hanyuma iyi message ni wowe yagenewe, sibyo? Ushobora no kuba warakuriye muri urwo rugo rurimo aba babyeyi, ariko uri umuntu utarahabaye cyane, cyangwa se uri umuntu utarigeze uca bugufi ngo wite ku byo mu rugo, ngo urebe imibereho y'umugabo ubana n'umugore we, ubwo ndavuga papa wawe na mama wawe, uri umuntu nyine wabaye uri rwo hejuru. Uyu munsi rero karibu, iyi message irakugenewe. Mbere na mbere Imana yaremye umuntu, sibyo? Umuntu yaremye ninde? Ni umugabo. Hanyuma ibona ntibihagije, imuremera umufasha umukwiriye, sibyo? Uwo mufasha umukwiriye ninde? Ni umugore, sibyo? Ibyo bintu rero ikintu Imana yishyiriyeho kirazira, nta muntu ubujye ukivuguruza. Umugabo ni umuntu uri hejuru, umugabo ni umunyacyubahiro, tubyange tubyemere, tukwiye kumwubaha. Ariko tugira ngo dusabe aba banyacyubahiro bacu, aba batware bacu, ko ibyo bintu niba ariko bameze koko, banakagombye kubishyiramo imico myiza, ubumuntu, hanyuma ahasigaye nabo bagakunda, bakubahwa, bakanakunda abagore babo kugira ngo barusheho kububaha. Uyu munsi rero reka dutangire dusome, ariko please ndagira ngo mbasabe, ntimurambirwe, ni ukuri ntimukarambirwe, kubera yuko iyi message ntabwo ziba ari ndende. Nubwo abantu muvuga ngo we ngo murarondogora, ngo urumva hano tuba turi gutanga inama, kandi uyu munsi ushobora kuvuga ikintu ukumva wowe kiri kurambira, ariko mu by'ukuri ndabizi neza ko hari abandi biba biri kugirira akamaro. Niyo mpamvu rero ntago nabasezeranya kuzajya ndasa ku ngingo cyangwa se ku ntego nk'uko mwe mubivuga, ntago mbizi, ariko mu by'ukuri ibyo tuba turi gukora hano byose tuba tuzi yuko ari ibintu bikwiye kugirira Abanyarwanda n'Abanyarwanda akaza akamaro, ndetse n'abantu bose muri rusange bumva ururimi tuba tuganiramo. Inshallah mu minsi Imana nidufasha tuzatangira no kujya tuganira n'izindi ndimi nyinshi, kugira ngo n'abandi bantu barusheho kunguka inama tuba turiho turakora. Karibu rero, ntimukirukanse video kugira ngo mwunguke inama tugiye kuganira kuri uyu munsi. Uburyo bwa mbere ukwiye kwitwaramo imbere y'umugabo kugira ngo ube umugore w'indashyikirwa, umugore ukomeye, umugore udasanzwe, umugore buri mugabo wese yaba afite akajya yikomanga mu gatuza akavuga ati Mana warakoze, ni uguharanira kumenya ibyo akunda mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina cyangwa se mu mabanga y'abashakanye, ibyo akunda, uburyo abyifuzamo, sibyo? Guharanira kubimenya, ntago mvuze ngo guharanira kubikora, aho ngaho munyumve neza, guharanira kubimenya, ukabimenya pe, ukanabisobanukirwa. Nicyo akunda mu gihe cy'uyu mwanya, abikunda gute? Ubwo guharanira ikintu kukimenya ni ukugiha umwanya ukakimenya neza witonze, hanyuma icyo ni kimwe. Ikintu cya kabiri, haranira kumenya umugabo wawe mu byerekeranye no kurya cyangwa n'amafunguro, akunda iki, abikunda gute? Sibyo? Hanyuma turaza kugenda tubirambura. Gatatu, haranira kutazamura ijwi ryawe mu gihe umugabo wawe arimo kuvuga ibintu biri seriye, sibyo? Aha wenda icyo narenzaho, hari igihe mushobora kuzamura amajwi mwese bitewe n'umwanya murimo, nk'igihe muri kuganira bisanzwe, muri kuburaga, muri gutera story, muri nyine muri burage, ariko igihe ari kuvuga nk'umugabo, gabanya ijwi ryawe, ubanza utega amatwi
ukurikira akantu ko kandi hanyuma kane haranira kumenya umwanya w'umugabo mu nzu ye haranira iki kintu kumenya umwanya w'umugabo mu nzu ye ubwo ngubwo ne tuvuga mu nzu ye rero ni ukuvuga ngo hari abantu batita kumenya muri salo iwacu reka tuvuge muri salo no mu cyumba turaza kuhagera muri salo usanga nk'abantu mashallah bafite ubushobozi bafite intebe nziza z'amadiva cyangwa se izindi ntebe z'ubundi bwoko bwa rwo bwose buri haba hari intebe y'umwami uramenye ntazakubwire ngo ngere ngo ndicereho mbonye ngo nta kibazo menya igice umugabo wawe aherereramo menya umwanya w'umugabo wawe aherereramo abandi bantu cyangwa wowe ushobora kuwicaramo ubizi neza ko adahari mukisanzura muri salo ariko please niba uri umudamu mwiza niba uri umudamu warezwe menya ko uyu mwanya w'umugabo niko bigenda uyu mwanya w'umugabo ugomba kuba uhari ku buryo bibona ko umwanya we wo kwicaramo uhari kandi uhoro uteguwe sibyo hanyuma rero tugeze kuri gatanu haranira kumenya umwanya w'umugabo wawe mu gitanda kiwe sibyo mu busanzwe abagabo hari umwanya bagira ku gitanda ntago umugabo urya ryama habonye sinzi nimpyo kintu hari abantu bakuru barabizi cyangwa se abantu bageze amahirwe yo gukurira muri iyo miryango barabizi ariko burya ushobora kuba utarubizi uri umuntu wabayeho uri hasla ushobora kuryama ubonye hanyuma cyangwa se wakiryamira ku gitanda cyawe bitewe n'uko wenda watangiye kwibana cyangwa kwimenya n'abandi bajama bawe mukaryama uko mushaka mwacurama mwagira gute cyangwa umwe yaryama aho undi akaryama ahangaha whatever ariko mu rugo cyangwa se mu myubakire y'umuco ubwo turi kuvuga cyane cyane twita ku muco kandi ndagira ngo mbabwire yuko iyo ubuze umuco nta kindi kintu buryo usigarana hanyuma rero mu muco ni ukumenya yuko umugabo agira aho bita ku rwuriro murahazi nubwo haba ari ku gitanda sibyo habaho umwanya w'umugabo hakabaho n'umwanya w'umugore niyo mwaza gusabana mugakora ibiki byose mukagira gute ariko habaho umwanya w'umugabo hakabaho n'umwanya w'umugore silivupure iki kintu mujye mucyumva munacyubahe ashobora kugufata bitewe n'igihe murimo n'ibyo murimo akaba yagushyira no mu mwanya we cyangwa iki ariko reka hakwishyirire ariko wowe wikwifata ngo ukure umugabo mu mwanya we mu gihe cy'igitanda kiwe hanyuma rero tugeze kuri gatandatu gerageza gukora utuntu duto dutoya ariko dusobanura ibintu binini sibyo utuntu dusobanura ibintu binini ku buryo nyine utwo tuntu ukora harimo nyine ko ari buze kurangira nubwo utukora ubona ari dutoya ariko we akabona ya message yuko ari we mutware sibyo ari we mutware utwo ngutwenda reka mbehe nk'urugero harimo kuba wategura nk'ameza warangiza ukamekinga shuwa ko ariyo mpamvu ahangaha reka mpite mbivugira rimwe nababwiye ku ngingo ya kabiri yuko ugomba kumenya ese mu byerekeye n'amafunguro akunda iki abikunda gute sibyo hanyuma rero bigeze kuri ahangaha kuri gatandatu tuvuze ko wakora utuntu twinshi dutandukanye dutoya ariko dufite message nini hari umuvandimwe wigeze anganiriza uburyo ngo yarongowe noneho bararyama bukeye mu gihe arabyuka arazinduka nyine ajya muri dusha roga amaze kuva muri dusha roga saa tanu ibiryo nyine nk'abantu b'abageni murabyumva byari biteguye ku meza aravuga yumva ntago ari busubire muri dushe koga ariko mu gitondo ngo yari yasize umugabo mu buriri aryamye utuntu natwo twose ni utuntu tw'amasomo noneho aragenda aroga arinyujira aragaruka bagiye kujya ku meza ntabwo yumvaga ko ari busubire muri dushe aragenda rero ntiyatekereza ko umugabo we ari bubyuke akabanza akajya muri dushe nyuma y'aho ngaho akabona kuza ku meza arangije aragenda asanga ameza arateguye yicara ku meza yarura ibiryo aririra akabona umugabo ntago arimo kuza hanyuma rero
hashize akanya umugabo araza avuye muri dushe araza asanga umugore nyine arinda kurangiza no kurya rwose arimo kwirira nyine bwa buzima mbabwira abantu babamo bisanzura mu mikurire yabo hanyuma aramubwira ati sheri karibu ku meza kutaza kurya umugabo araza ageze imbere y'ameza asanga isahani nyine irera none se sheri wowe warangije kurya eh njye narangije nyine karibu ngwino urye umugabo ahita amubwira ati njye ntabwo ndya ati none se kubera iyihe mpamvu ahita agenda yicarira muri nuza muri mu ntebe nyine muri salo umudamu ahita yihagurukira ati buriya ntago arabishaka ahita yisubirira mu cyumba nk'umugeni umugabo ngo yarabwiriwe umunsi wose mpaka kugeza nijoro barategura ameza bamaze gutegura ameza bose noneho bagira ku meza arimo arangije umugeni rero aramubwira ati sishiri wambwira impamvu uyu munsi wiyirije ibiryo ukanga kurya ukiyiriza ubusa umugabo aramubwira ati njyewe ndi umugabo ntabwo njya njya imisigazwa sibyo niba wajya ukabanza ukarya bisobanuye yuko ibisigaye nibyo ngomba kurya kandi njyewe ntabwo njya ibisigazwa mwabyumvise ukuntu bateye baba barenze ni ukuvuga ngo rero ashobora kukubwira ikintu kwa kundi bavuga bihitira wowe ukagira ngo ntago ari seriye ni ukuri ko imana baba bateye ubwoba hanyuma rero ubwo ni uburyo bwo kumenya yuko twa tuntu twavugaga duto dutanga mesaje nini ni uburyo bwo kumenya ko ugomba gutegura ameza sibyo hanyuma umutware akaza akabanza akarura niyo mwakwarurira rimwe mwese ariko ukamenya yuko umugabo yabanje kwarura kuri bya biryo hanyuma harimo utundi tuntu tw'uko wenda nko mu gihe cy'abashyitsi cyo kora aka kantu nanjye ntababwiye n'ababeshye nakize vuba yani sinzi ukuntu nabibabwira ugomba kumenya yuko na ya ntebe y'umugabo igomba kuba iri hariya nk'umutware biba ari byinshi cyane icyo ngicyo ni icya gatandatu twari tugezeho hanyuma haranira kubaho wubaha umuryango wiwe si byo gerageza uko ushoboye pe hari igihe nyine tujya dushaka ahantu ukabona biragoye abantu baho baragoye abantu bo mu muryango we ni abantu bari komplike ni abantu utamenya icyo bakunda n'icyo banga cyangwa se rimwe na rimwe bakakwakira na nabi bakakwanga nta n'impamvu baba bafite wowe ukabibonesha amaso ibyo byose byose bitwikire ubikorere umutware wawe mu gihe muri kubana wubahe umuryango we ariko cyane cyane ababyeyi be cyane cyane ababyeyi be ubakunde kubera ko bari ababyeyi bawe ubiteho ukore uko ushoboye kose nimba ubarushije n'ubushobozi ubashyigikire mu byo baba bagukeneyeho ibyo ari byo byose kubera yuko nyine uba waje muri uwo muryango aho ni mu babyeyi bawe nk'icyo wakoreye umubyeyi wawe ugakoreye umubyeyi wawe ujya ukorera n'umubyeyi w'umugabo wawe ibyo ni ibintu bizagukugira umugore udasanzwe nubwo bo batazaba bagushima ariko imbere y'imana uzaba wandikirwa kandi nabo buriya baba babizi nubwo wabijisha ko kubera yuko burya hari abantu nyine baba bagira imitima mibi ku buryo ibyo wamukorera byose aba abizi ko ari byiza ariko agakomeza agashaka kugira ngo akubabaze hanyuma rero tugeze kuri umunani haranira kumenya ibyerekeranye n'umutungo uburyo akunda umutungo cyangwa se uburyo akunda kuwukoresha cyangwa n'uburyo yitwara mu byerekeranye n'umutungo wiwe impamvu ndi gukoresha iri jambo ngo haranira ahangaha uriho uriga mwige kugira ngo umenye ukuntu uzabyitwaramo si byo ibi bintu nubikora gutya niyo nzira nziza ndabarahiye yo kwiga ku mugabo no kumenya uburyo ubana nawe hanyuma rero ku bintu byerekeranye n'umutungo ushobora kuba iwanyu cyangwa se aho wabaga wari uzi yuko niba ufite amafaranga 200,000 ugomba gufata 100,000 ukagenda ukajya muri shopu ugashopinga imyenda mu gihe uyishaka ugashopinga imyenda ugashopinga inkweto and then ugafata bya 100,000 bindi ugahaha ugagura umuceri ukagura isukari ugashyira hariya n'utundi tuntu twose imitako n'ibiki byose ukumva nyine uri kubaho mu mafaranga yawe nk'ukuntu wayakoreye my dear hari igihe ushaka umugabo ugasanga ni wa muntu ushaka gufata amafaranga akayabika nta n'ikintu ari kuyamaza atagura n'itafari
akayabika kugeza igihe atoreye uruhumbu. Hari igihe ushaka umugabo ugasanga ni wa muntu ushobora gufata amafaranga. Hari ababa bameze nk'abafite inyatsi akayakoresha ibintu byose ashaka nta mubare. Sibyo, hari abandi bantu usanga afite nyine ari muri ubwo buzima wagira amahirwe mukamura bihuje akaba ni wa muntu ushobora gufata amafaranga mukahuza akaba ni wa muntu ushobora kukubwira ati fata ibihumbi ijana ugende ujye kugura imyenda ugura imyenda y'abana ugura imyenda nyine mu buryo buri aho ngaho buri sociable. Ibyo bintu byose rero sibyo, hari umugabo wikunda ku buryo amafaranga ye ayakomeraho nyine akakubwira ati nayo gukora imishinga runaka ariko nta kindi kintu nakora sibyo. Hari umumama w'inshuti yanjye wigeze kunganiriza arambwira ati umugabo yananambaye n'ubusa yagura ikintu cy'agaciro akongera akagura ikintu cy'agaciro akongera akagura ikintu cy'agaciro ariko subutu kuba namubwira ngo wenda wanguriye umwenda sibyo. Ubwo aha ngaha turi kubivuga muri ba bagore bakiri natirere baba mu rugo batunzwe n'abagabo ni ukuvuga ngo bagifite umuco wo kuvuga ngo ese ategereje nyina ko umutware wampereje. Impamvu ndi kubivuga gutya nabwo rero ni ukubera yuko abagore muri iki gihe bararakaye nimba atari wa wundi uhaguruka ngo ajye kwishakishiriza amafaranga hari ukuntu nyine usanga ari na wa wundi unayagavura akayatsimbatsimba wamusigira amafaranga kubera ko akuzi ugasanga nimba yari guteka inyama agutekeye ibishyimbo bidafite n'amavuta hariho abantu barakaye cyangwa se ugasanga yaguze amandazi n'icyayi cyane n'igikoma sibyo. Amafaranga akavuga ati nanjye nzigurira icyo nshaka ariko ubwo ibyo ngibyo nyine urumva ko mvuze ko barakaye ni amakimbirane ni ibibazo mu muryango ibyo ntago ari byo. Icyo nakabagiriyeho inama cyangwa se twakavuze ahangaha twagafatanyije kumva ni uburyo bwo kumenya mwige mumenye banza umenye ni gute akunda sibyo, kandi ibyo byose wabimenya mu buryo bwo kudahubuka mu buryo bwo kubanza kumuha time kwanza mumwitangirizwa ubanze umurebe ko buriya ntabwo ushobora kumureba utabanje kumureka ngo ajye nk'aho ari umwitegereze neza ndavuga kwitegereza ya mico ye. Ibyo rero bisaba ufate time noneho numara kumenya uko ateye n'uburyo ameze muri ubwo buryo bw'amafaranga cyangwa se bw'imitungo ye bizagufasha kuba wabibamo inyangamugayo bitewe n'uko nyine uri kumubona sibyo. Bizagufasha kumenya yuko utangiye urugendo rwo kuba wakwihangana ukajya wambara akenda kamwe ukagafura ukagatera ipasi cyangwa se ukagakorera isuku mu bundi buryo kandi ukiyakira ku buryo uzubaka urugo utazarusenya ngo kubera yuko umugabo wawe akunda amafaranga cyane. Icyo ngicyo rero ni ikintu cya munani. Hanyuma rero ikintu cya cyenda ari nacyo cya nyuma, haranira kumenya uburyo abanamo cyangwa se uburyo akundamo inshuti ze abaturanye n'abandi bantu nyine ajya abana nabo. Haranira kumenya uburyo abakundamo cyangwa uburyo yifuza kubana nabo cyangwa se uburyo mu buzima bwe asanzwe abanamo n'abo bantu sibyo. Ibi ngibi nyine bizagufasha kuba nawe uzisanga muri wa muryango abamo cyangwa se muri ba bana abana nabo cyangwa muri za nshuti ze sibyo, kuko biriya nabyo bijya bitera defo mu bantu ugasanga umuntu yabaye umuntu mubi kandi mu buryo busanzwe atari umuntu mubi. Ndavuga nyine wowe mudamu. Ibi byose rero ni inama. Impamvu navuze ngo iyi mesaje igenewe abantu batakunze cyangwa se batakuriye mu ngo zirimo papa na mama nuko mfite amakuru kubera yuko nanjye ntabwo nakwishyira muri abo ngabo bakuriye mu ngo zirimo papa na mama. Mfite amakuru yuko aba bana baba baragize amahirwe yo gukurira ahantu hari papa na mama ariko ba bandi beza, kuko hari ababyeyi nabo badashobotse babi usanga ari abasazi ni hasi hejuru, umwe aracanga akajya mu kabari, undi agacanga akajya mu bagore, undi agacanga akajya ni byinshi, umwe akajya mu bapfumu, undi akajya muri ibi bahurira mu rugo rero umuriro ukaka hagashya ugasanga abana nyine babayeho mu nduru no mu bibazo. Izo ngo zo ntago turi kuzibara mu ngo nyine turi gutangaho urugero, turavuga za ngo nziza zirimo abapapa n'abamama sibyo. Iyo uvuze abapapa n'abamama baba ari abantu b'ababyeyi beza bahedera ku buryo umuntu wese areba akavuga ati rura rugo ngomba kujya kururambagizamo.
buriya rero ngo kera abantu barambagizaga cyangwa se mu muco abantu barambagizaga umubyeyi sibyo kurambagiza umubyeyi rero kandi barambagizaga umubyeyi w'umugore hanyuma hari uburyo umubyeyi w'umugore yitwara ku buryo uvuga uti uyu muntu yaranareze mu myitwarire ye icyo ngicyo rero nicyo cyatumye mvuga ni message reka tuyitambutse bitewe nuko nanjye hari ibyo yagiye binkoraho bitewe nuko nanjye hari ibyo nagiye menya nyuma bitewe nuko n'ubu hari ibyo ntaramenya mubona ku myaka yanjye hari ingaruka nyinshi cyane nagiye mpura nazo zinkomeretsa kubera kuba ntaragize amahirwe yo kugira wa mbese wa wundi nkore neza bandebereho ariwe umubyeyi w'umumama uba uri kukwereka ati umugabo bamutwara gutya umugabo ahangaha bigenda gutya umugabo yavuze uraceceka umugabo yatashye amenya mumenya ko agomba kugira umwanya we ibyo bintu byose hari abantu baba batagira amahirwe yo kubikuriramo ngo babirebe kandi murumva ko n'ubuzima nimba twebwe twagize amahirwe make reka basi tubikorere abo tuzabyara nibwo bizatanga umusaruro nibwo tuzubaka ingo nziza nibwo tuzakora ibintu bifite umurongo kandi buri cyambere buriya ni ugukora ibintu biri ku murongo imiryango ni myinshi hanze ahangaha iyo tuvuze imiryango ariko se iyi miryango ibaho mu buryo bumeze gute sibyo abantu bafite ikibazo cyo ku cy'amakimbirane abantu bafitanye ibibazo by'imishiha abantu bafitanye ibibazo ngo byo gucana inyuma amatiku atandukanye mu ngo impamvu nyamukuru ibitera harimo n'ibi bintu turi kuvuga kubera yuko hatarimo wa mugore uzi kuvuga ngo ibi bintu nimbitwara gutya birungura iki cyangwa se birabyara iki hakabaho n'ikindi kibazo cyo kuvuga ngo ibi bintu ndabikora umunsi umwe natabiha agaciro mbisambaze sibyo mwokabyaramwe babyeyi beza abakobwa b'ejo hazaza nako babyeyi b'ejo hazaza ubwo ndavuga aba bakobwa bacu bitegura kurushinga ndetse n'abandi bantu bose bari mu ngo aka kanya babajene mama n'abandi ba mama bose bari mu ngo umugabo ni umutware sibyo byanga byakunda ntago twe twabikuraho kubera ko n'Imana yarabiremye sibyo ariko turasaba mwabatware bacu mwabagabo bacu mutubere imfura mutworohereze mutume natwe tubasha kubagandukira no gukora ibyo mwifuza byose kugira ngo nyine mukomeze mu batware beza ibyo ngibyo rero tubasaba nta bindi ni ukudukunda mukadukunda sibyo niba umugore wawe ubona ko yakugandukiye mukunde muteteshe muhe nyine muhe urukundo muganirize muganirize ikibazo ugize cyose hari abantu muri iki gihe ngo basigaye bagira ikibazo mana nyagasani umuntu akagira ikibazo n'umugore we yarangiza kugira ngo aganirize umugore amubwira ati rero madamu urabona njye nawe gutya na gutya ahubwo akirukanka akagira gute akajya kubibwira iwabo akajya kubibwira sinzi bashiki be akajya kubibwira sinzi bakuru be akajya kubibwira abantu bo mu muryango narababwiye mu biganiro byatambutse yuko iyo wateye intambwe ugafata mugenzi wawe ukuye hariya kubera urukundo cyangwa kubera impamvu zindi zatumye mugomba gukomezanya ubuzima bw'urugo icyo gihe uba wamaze gukora umuryango wawe sibyo uba wamaze gukora ubuzima bwawe wa nyine uba wamaze kuba fondateri w'ubuzima bugiye gukomeza w'umuryango wawe umugore wawe abana muzabyara cyangwa n'abo mufite kugira ngo namwe ejo n'ejo bundi muzabe mufite abagore n'abagabo nyine bitwa abana banyu bibe ishema ryawe nawe nk'umuntu wakoze umuryango mwiza ibintu rero byo kuvuga ngo ugiye kubwira kanaka nta kindi kintu bazakumarira n'ubugo baba ari inshuti zawe bagukunda gute ikintu bazakongereraho ni ukugusenyera kubera yuko bo bazajyana n'amarangamutima yabo bashobora kubikora batabizi cyangwa se batanabigamije pe ariko bazagendera ku bufana bari kugufana kubera ko nujya kubabwira ukababwira akababaro kawe bazumva side yawe gusa bumve yuko wa muntu ari mubi sibyo haranira ko nta muntu ugomba kumenya ko umugore wawe ari mubi kubera yuko umugore wawe ntago ari intungane nawe ni umuntu sibyo yakora amakosa yakora ibyo utishimiye yakora ibyo udakunze kandi ntabwo bisobanuye yuko nawe uri intungane
sibyo nawe hari ibyo umukorera ntabikunde sibyo amabanga y'abashakanye agume hagati yabo kandi kugira ngo akemuke neza abantu bininde kwivumbura no kutaganira abantu bashyire hamwe baganire n'ufite ikibazo kiganize mugenzi wawe kandi mu buryo bw'ubumuntu mu buryo bwa discipline sibyo ubu kuri iki gihe ibintu byarakomeye hari igihe umugore wawe umufata nabi hano hirya gutya hakaba hari umusore uhora umucungira ku ruhande avuga turiya mugore wamu warangiza ugasigara uvuga ngo uriya muntu ngo yantwariye umugore ngo uriya mugore ngo ni indaya ngo niki byose nyine tureke kunanizanya tugerageze uko dushoboye kose kugira ngo dufatanye kubaka no kubungabunga imiryango yacu ndumva twasoreza ahangaha iyi message yari bagenewe ni iyi ngiyi ukuvuga ngo niba uri umudamu haranira kubaka urugo rwawe wumve yuko umusanzu wawe cyangwa se itafari ryawe ni uguharanira kumenya umugabo wawe mu buryo bw'amabanga y'abashakanye yitwara gute arashaka gute arashaka ko tubigenza gute hanyuma ibi bintu mubiganireho sibyo ugerageze umugandukire niba ashaka yuko muzajya mukora imibonano muri ubu buryo ikintu kiri haramu mwese murakize ikintu ikitwa ikizira sibyo ikitwa ikizira ntabwo azafata wenda ngo niba ashaka gukora sexy ibintu yabonye muri filime ndabasabye iki kintu muranyigarukaho abantu nimugashaka gukora sexy mu buryo bw'abazungu mubona muri filime cyangwa mu mapornography biriya bintu ni bibi cyane byica umuryango biriya bintu byica ubwonko biriya bintu byica umubiri biriya bintu bituma abantu banasara ugasanga ntibakiryoherwa n'imibonano mpuzabitsina uyu munsi nimba warebye porno ntimukanarebe ziriya filime porno kuko nta kintu kizima zigisha mbabwize ukuri sibyo kuko hari igihe iyo winjiye muri biriya bintu ureba ibindi bintu utagombaga kubona ukareba ibintu n'amaso yawe atigeze abona warangiza bariya bo kubera ko nibo bafite telecommande gutya birirwa bakanda bashaka kureba page bashakaho isi kubera impamvu zabo twebwe urumva murabizi neza uburyo badusize icyo bashaka ntago tukizi kandi ndabizi ko nta kintu cyiza babashakira iki isi byagera ku banyafurika byo rwose bikaba akarusho sibyo twe turacyafite umwimerere wacu turacyafite ibintu bo bakeneye kandi batashobora kubona ari byo ki ari byo wa mwimerere wacu ari byo kwa kuryoherwa n'ibyo dufite aka kanya bo ibintu byabo byamaze kuba byose ibizungu nyine ni ibipirate nta kintu kizima kubera nyine tekinoloji cyangwa se ubwenge bwabo bahora bakora bashakisha ikintu cyatuma nyine bagera ku bintu byinshi byarabarenze nabo ubwabo babaye nk'abasazi nta kintu kikibaryohera nimwumva abantu bapfa biyahuye abenshi kubera iki se bari hariya mu bazungu kandi twumva ko ari bo babaho neza nuko hari ibintu byiza biri natirere babura babuze ugasanga umuntu abonye nta kintu kuba ku isi bimumariye agahita akora ibintu bidasanzwe kwihindura igisimba ugasanga nyine ngo ni umugabo aretse umugore aretse abagore bose yarongoye agiye kujya kurongora umugabo mugenzi we n'ibindi byinshi cyane mugenda mubona iyo rero utangiye kugera ikirenge mu cyabo nawe bikugirira ingaruka zikomeye cyane ukangirika ukarangira nabi bagabo bacu rero mureke tube intashyikirwa tube abami tube abantu banezezwa n'ibyo n'impano zacu imana yatwihereye ndabakunda cyane ndabinginze kugira ngo izi nama mujye muzigerageza kuzikurikiza kandi zizabagirira akamaro zizabafasha turi kumwe mu biganiro by'ubutaha bye.